Harya ngo umukunzi wawe ngo ni uwuhe? Juno Kizigenza. Kubera King James ko ugiye kumureka Juno? Jya simbishaka. Wibihakana, basi ubanze wumve iyi message yampaye. Umva, ndagukunda. None se ko wumvise message, King James we tumubwire ngo iki? Nkunda Juno. Ubwo si ibyo umbwiye, ndabimubwira nkanjye. Nshuti yanjye. None se ubwo ko umukatiye Juno, we wamukatiye ubundi ukayikundira? Oya, we ntabwo nagukunda. Ariko Joel, abizi ntabwo wankatira ukomeje. Basi sorry. None se ubundi King James ko wadukatiye, nta wundi mutomo watera tukareba ko wafata? Warandoze. Ariko Joel, urumva urwego abasore b'abandi bagejejeho? Nanjye ndabizi. None se ubwo imyaka 74 ukuyeho imyaka 20, hasigara imyaka ingahe? 74. Ukuyeho imyaka 20 hasigara imyaka ingahe? Hasigara mirongo ingahe ra? 70 nkuyeho 20. Imyaka 74 ufite, wakuraho imyaka 20, waba usigaranye imyaka ingahe? Naba asigaye 70 na 20. Alex, waramutse? Yego, twaramutse. Ndakubaza, nyina w'umuvandimwe wawe apfana iki na so? Umuvandimwe wanje icyo apfana nawo ni uko ari umuturanyi. Ndakubaza, nyina w'umuvandimwe wawe apfana iki na so? Icyo apfana nawo ni uko baturanye.